rubyiruko, tuvuga uburyo urubyiruko barimo kwiyandarika, abana batoya barajya mu muhanda, tukibaza ese kiriya kibazo mu by'ukuri giterwa n'iki? Ahanini twagiye tureba ko akenshi biterwa wenda n'ubushobozi bukeya bw'ababyeyi, ubushobozi bukeya mu miryango, kutabona ibitunga abana mu buryo buhagije. Hanyuma abantu benshi babibonaga mu buryo butandukanye. Hari abavuga ko abana aribo badashobotse, hari abavuga ko ari ubushobozi bukeya bwo mu miryango, hari n'abandi babona ko ngo ari ababyeyi batanga uburere bukeya. Ese mu by'ukuri niko tubibona twese hamwe? Buriya buri muntu wese agira uko abibona, umuntu wese agira uko yumva ibibazo n'uko abireba. Urubyiruko narwo twaruvuzeho, tuvuga ese urubyiruko kuki rujya mu biyobyabwenge? Mu by'ukuri ni kubera iki urubyiruko rujya mu biyobyabwenge? Abantu nabo bararebera hamwe bakavuga bati urubyiruko, nagiye nganira n'ingero nyinshi z'abantu bakuze, abantu bakiri batoya, bavuga ko urubyiruko impamvu rujya mu biyobyabwenge ari ukubera yuko ari iterambere tugenda tujyamo, barashaka gukira vuba batavunitse, iterambere mbese niryo rituma bararuka. Sinzi niba ari namwe ariko mubibona. Tugenda dusaba ko buri muntu yajya aduha ibitekerezo bitewe n'ukuntu yumvise mesaje zatambutse, ubutumwa tugenda tubaha. Umuntu wese yagenda aduha mesaje y'ubutumwa twabahaye, akatubwira ati mbibona gutya, wenda ntabwo ari uku nguku, tugasangira inama, tugasangira ibitekerezo. Hanyuma ku babyeyi, kuri hari n'undi yombwiye ati rero uzavuge no ku babyeyi, kuko bari abana uko byagenda kose bari abana batoya, bafite imiryango, bafite aho bakomoka. Ni ukuvuga ko n'ababyeyi babigiramo uburangare. Umubyeyi ariko ababyeyi ntimunyumve nabi, kubera ko hari abo usanga ngo udufaranga bakoreye bigira mu kabari, ntibamenye uko urugo inyuma rwasigaye rumeze, ntibibuke b'abana batoya. Noneho abana babibona batyo, yiriwe wenyine, burinze bwira nta muntu abona waza kumubaza amakuru y'uko yiriwe, nawe akagenda nk'uko abona ababyeyi be bagenda, ugasanga agiye mu ngeso zitari nziza, yataye imiryango. Mbese izi nama tumaze iminsi tubaha mu by'ukuri, hariho abaduha mesaje rwose, ndabashimira. Ziriya komenti zanyu ziranyubaka, ziramfasha, ni motivasiyo, zirimo imbaraga zo kugira ngo mbashe nanjye kongera gukomeza gushakisha ibitekerezo by'uko twakubaka imiryango yacu, uburyo twakubaka sosiyete nyarwanda, kugira ngo turebe ukuntu abana bacu b'ejo hazaza niba Rwanda rw'ejo, turebe ko mu myaka iri imbere tuzubaka u Rwanda rwacu rwiza, ruzira abana b'inzererezi, budafite abana b'inzererezi, abana bize, abana bameze neza. Murakoze, ntegereje igisubizo cyanyu. Ubu ngubu ntegereje ibitekerezo byanyu. Ni ukuri inkunga yanyu irakomeye, ndabakunda cyane. Mbese ntabafite ni ukuri nta kintu nakugezaho, ntabafite sinabasha gukora bino biganiro, ntabafite mbese ntaho nakwigeza. Mukomeze mumfashe banyarwanda, inshuti z'u Rwanda, ba diaspora pe, mukomeze mumbe hafi, mujye mumpa imbaraga zikomeza kunyubaka no kugira ngo mugire kuraje gushakisha hirya no hino pe. Murakoze, nababonye nanjye ngira kuraje, nabonye inkunga yanyu, ibitekerezo, ngira kuraje, nkakorana imbaraga n'umurava n'ubushake, twese mwumva ibintu byose bimeze neza, ko ibi byose dukora twese tubifitemo umumaro, natwe biratureba pe. Murakoze, reka mpinire ahangaha, ndabasezeye, ndabakunda. Mukore subscribe, like, comment, share, ibintu byose bigende neza. Murakoze.